Dusangire ubuzima. Buriya rero kugira ubumenyi ni ikintu kimwe, no gushyira mu bikorwa ni ikindi. Mu myaka nka 17 itambutse, nigeze kwigishwa isomo n'abantu bajyaga badusura muri kaminuza, bakatuganiriza badutegurira ubuzima buri imbere. Amwe mu masomo batwigishije nkumva anyuzwe nayo harimo isomo ryo gucunga igihe. Mu gucunga igihe, nigishijwe ko umuntu akwiriye kwirinda gusubika ibyo yagombaga gukora akabishyira ikindi gihe kandi yari afite umwanya. Ibyo twita procrastination. Ikintangaza ni uko nubwo mbizi ndacyagwa muri uwo mutego, ariko ntibibuza ingaruka zabyo kungeraho. Ese gusubika ibyo wari gukora byaba biterwa n'iki? Ngira ngo bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye, ariko nabonye kuri njye biterwa kenshi nuko numva hakiri umwanya wo kuzabikora. Ibintu ushobora gusubika kenshi ni ibyo ntari bubazwe ako kanya, cyangwa ibyo nihaye intego ariko nta muntu uzabimbaza. Hari ibindi bikorwa biri bunsabe umwanya n'imbaraga nyinshi, maze ngakomeza kubyigiza inyuma, nubwo kuva kera nigishijwe ko uwo uzaheka utamwicisha urume. Gusubika ibyo ugomba gukora nta na rimwe bigira umusaruro, kuko hari ibindi biba bizagukenera muri icyo gihe wimuriyemo ibyo wakagombye kuba wakoze mu gihe wari wabigeneye. Ugeraho ukanacika intege zo kubikora, cyangwa ukazabikora huti huti ntubikore neza nk'uko wabyifuzaga. Ngira ngo aha abanyeshuri banyumva cyane, icyo twita ko ntawe ubyibushye ihene ku munsi w'isoko. Mu gusangira ubuzima rero, nakubwiza ukuri ko nta nyungu iba mu gusubika ibikorwa wagombye gukora igihe ushoboye kubyirinda. Uburyo bwiza bwo kubyirinda ni ukuzirikana ko nta musaruro bitanga, n'igihe ubyimuye ukabiha indi tariki, kandi igihe bishoboka akaba ari byo uheraho, cyangwa se niba ari ibikorwa wabasha gukorana n'abandi ukaba washaka uwo mubikorana. Igihe ntawe ubonye mubikorana, byibura niba ugira umuntu ukuba hafi ukaba wamubwira gahunda wari ufite, kandi ukamusaba ko aza kukubaza uko gahunda zawe zagenze, byagufasha. Icyo twita accountability. Iyo wifitemo kwanga umugayo, ntabwo wahora ushaka impamvu zo kumusobanurira impamvu utabikoze, ahubwo ugira umwete wo kubikora kugira ngo utaza kumutenguha kandi nawe ukitenguha. Mbifurije kutishura umuwo muzaheka. Gubwa neza maze dusangire ubuzima.